Neza. None se urwo wataze ntabwo urarutarura, nkaba mperuka gusoma ku rwagwa rwawe, mba ndogabuye. Aha ruraryoshye, rurahari. Za papa rero agiye ko nadaheruka kumubona. Nanjye simbizi, mama arahora ambwira ngo ntabwo azahaha. Kuko nigende njye kwirira. Nze njye tujye gusangira ngo yajye iwanyu. Ariko muzerebe igihe wahereye ubyutse kunywa inzoga, mbona ukamijana irindazi ry'umwana. Ariko uyu mugore maze wakisana uburyo umukobwa ndakuyamye umwana arindazi. Reka ngende njye kuri banki ndebe ko nabona amafaranga makeya. Yandi nakwatse. Kandi reka nkubwire wa mukobwa, ntuburyo ushima. Niko jeri yalalalala, ibi ni ibiki? Ninde wakugize atya? Urusura mugore wa Boba. Kuki? Ibintu yankoreye. Nanjye nshaka kubimwishyura. Niwe wakugize gutya? Kuki uwo mushinzi yabikukoze gute se? Ariko reka mubwire twumvikane. Nizere ko deni nari nakoherejeho yo kuzana amafaranga ngo bakugize gutya umutwe mbona babaruye amafaranga wayazanye. Kadupange amafaranga ntahari, kadupange. Nshaka uriya mugore wa Boba, urumva mumushimuta. Ndabizi Boba akunda uriya mugore we. Nimumara kumushimuta umugore akamara iminsi ingahe adataha. Nimushaka muzamubabaze amafaranga azaboneka. Ariko nk'ibyo nk'iyo wivugije gutyo, ibyo uvuga uzi ibyo ari byo, uri kubivugishwa n'amatama abiri, nta soni. Uko ubizi se n'iki gihugu ibintu byo gushimuta uzi ko hari aho bikiba, uzi ko umutekano utabukaza ahantu hose. Kira ukire ugende uzane amafaranga, ibyo byo gushimuta ntabwo mbirimo kubyumva. Aho se byemere. Ese urabyizeye yuko Ndabizi. Kiriya kigabo cyaduha amafaranga? Kirayafite ahubwo. Kirayafite? Kiba kiyanyima. Ahubwo we ukoreye izo diri ushimuta uriya mugore we, numara kumushimuta reka amafaranga atizana. Sure. Sure. None ongere reka nkwereke, ngiye gushaka umuntu tukorana iyo diro, urumva igwana ni ukumucakira tukabanza Keretse munamukubitiye. Tuzamukubite. Shaka muzamumenagura. Ntarebe rero hano ufitemo bingahe, reka nze mbigusigire. Njye ndi umukire, amafaranga turasarura sha. Musigira ngahe? Ese wayampaye yose? Nyago yose n'isoni ngira. Akira 5, 5 ntabwo bihagije. Arakoze bazi. None se hano baguciye angahe? Ntabwo ndamenya neza, ntabwo ndajya kubarisha. Akira nawe yifashishe ku buryo yavutse ikibazo waza kumbwira, ubwo ikindi kibazo uragira umbwire, sibyo? Ariko ubwo ngiye kujya mu iyo deal n'ibidacamo. Oya biracamo rwose pe. N'ibidacamo nkashimuta umuntu ku busa nta mafaranga afite, nzamugukurikiza. Uri kuvuga neza? Gusa ushaka kunyereka. Utaneka iki? Gira mabuja, mazi nari nyakuzaniye. Urakoze Shanete yabirije. Urakoze usura umuryango iyo gatopu ntiba tuba twisohokaniye, ariko gatopu we yaboneye akazi asigaye yarurije ibiciro ko mwe ntacyo ngwino twe twikinira amakarita yicara aho ngaho, ariko ndabanza ngucangire aho ubundi rwose gatopu we n'ujya ubona amahane asigaye afite. Aya ntacyo turaryohereza aha ngaha, naramubonye. Ndakurongoye mabuja. Oya oya. Ndakurongoye. Oya ndakurongoye. Oya ntabwo. Nabumvise murabo aya ngomba tuto muramurongoye nasoni. Wowe ngo mwakinaga. Twakinaga sinema. Umwamabere avuyeho n'umukozi asigaye akorera ibintu bitumvikana. Kuri kuba ntabwo nta kintu twakoze, si ubona ko twari turi kwikinira amakarita gato, reba. Wowe sha. Gato wajyaga kugira kuzana amahane, urabona ko twari turi kwikinira amakarita ariko ureba. Twakinaga. Ese ni amakarita nayo ntabwo nta kibazo. Numvise bavuga ngo kurongora, nagira ngo ko arabikoze abaye nka umunyamabere n'amabona angana gutya n'amatari. Kuki urushinge? We ntaco. Kuki? We nayo we nacyo ko nta kibazo, ndihangana. Ariko narigize ngo rwose byabikoze. Urumva cyangwa urabishati, ihangane kado, hangana ntacyo bitwaye. Gakera gakeye ihangane. Ihangane ntacyo, ihangane kado, ihangane ko ntacyo bitwaye. Narigize ngo uneze neza ibyo uvuze urabikoze, ariko ihangane. Urumva chérie, erega barampabuye, warampabuye, urankanda original uriya mutipe w'amata n'amatari. Urumva, ihangane, ntukiri n'icupa nzajya kugurira. Ese ko nakwemeye ibintu byose, kuki nagura n'icupa? Gusa hamagara Gakeri aze, umutume kujya guhaha, akire. Gake, ngwino. Akira n'ubu buceri munyereze amayinite sha amatara turabase. Ngaho mugende sha. Ugende uhahe, uteke ibyo ubona byiza, ntacyo. Genda ntacyo, genda ntacyo, genda. Wihangane rero. Yanga umva rero chérie. Ariko ntibikisha gushaka ubu. Ihene ya mukecuru. Ihene ya mukecuru. Ihene ya mukecuru. Wegera ikibazo. N'amafaranga. Amafaranga nangahe? Nangahe? Nangahe amafaranga? Ngo nzanye mu mujyi. Nangahe? Arya asanga 10 wampaye. Asanga 10 wampaye. Si 10 wampaye. Ni 10. Wegera ikibazo rero. Wegera ikibazo, ngende boss, amafaranga ndayafite. Urumva? We ntugire wasi. Ariko ntabwo wambaniye. We nyine we ni bya bindi by'abanyamujyi. Wowe heza nawe riri aho bose reka nyaguye. Saga 10 wampaye. Ariko ntabwo wambaniye. Ntabwo uri kubona, ariko ngiye turi abanyamujyi. Ibyo by'abanyamujyi, ariko akazi ni wakabura. Reka ngo amafaranga yawe, ngende boss, mfite amafaranga, akira. Amafaranga arahari, ngewe ntabwo nayabuze. Akira. Si 15, barayo amafaranga. Wampaye 10 ngo ya 15. Hari ikibazo ufite? Wewe ubu tujye duhura uvuge ati boss, umebiga n'umuzamu. Genda. Bakanda we. Nzakugurira byose. Mwa. Wewe tumwe tugende gusohokane. Kamere nambara ishati. Uyu munsi nakuryama. Ndiye kwambara ka kanzu wanzaniye. Yego sha. Ningende ndiyubashye gato sha. Ariko mu nzu nikuru hari umugore. Ningende ni kwivi. Nakodora. Nakubita. Shumi. Chérie, tugende banguka. Chérie. Ngwino oya, bise kadogo naje nagiye guhaha. Ntacyo bitwaye. Ngiye gusa usiga ufite imico myiza cyane. Ngiye kuvugura ibintu byose bishoboka. Ugure mituweli, ugure ibitenge bindi, ntasi ntugurisha. Wowe sigaye ari ngombwa. Usigaye ahubwo waje. Mwakira chérie.